Reka nkomeze kukwifuriza kugira ibihe byiza cyane udukurikira ku Mucyo TV, turabakunda cyane, kwifuriza kugubwa neza aho waherereye hose. Nanakubaza se weekend yagenze gute? Twebwe natwe weekend yagenze neza. Eka tuganire rero, ese kuki inzoga z'inkorano ziri kwisasira abaturarwanda cyane, bagapfa noneho bafite ikibazo cyo kutanabona, bakazinywa zikabasinziriza ntibabone, ntibamenye iyo bajya. Ese kuki inzego zibirebwa n'iki kibazo, kuki twavuga ko zaba zijenjeka? Nk'ubu nk'akarere ka Nyamagabe, umurenge wa Kitabi, akagari ka Mujuga, mu mudugudu wa Mujuga, haravuga inkuru ibabaje cyane aho abantu 8 banyweye inzoga, 5 muri bo bakaba bamaze kwitaba Imana. Icyo gihe aho byabereye rero, umuturage umwe yarapfuye, bajya ku kiriyo, bakigera nko ku kiriyo rero banywa inzoga zizo z'inkorano, nabo bagenda gutyo, nabo barapfuye, bahise bamukurikira. Saho gusa Muhanga na Ruhango mu minsi ishize naho hari abapfuye gutyo bagera muri 3 batabona, bamaze kunywa inzoga z'inkorano bagapfa gutyo batabona. Tugeze muri Bugesera naho nuko byabaye, nabo bapfuye, hapfuye nka 5 cyangwa niba atari 6 nabo batabona. Ese ikibazo ni ikihe? Kuki bapfa gutya? Ese kuki inzoga z'inkorano zakomeza kwisasira abaturarwanda? Tutangira amakuru ku gihe. Muturage, nubona ahantu hari umuntu uri kwenga inzoga z'ibikorano, mutangira amakuru, kuko nutamutangira amakuru ni wowe usigaye, uzazinywa uhatakariza ubuzima upfe. Ubwo wiceceka ko wabaza umuyobozi bigaragara kuko n'ejo abayobozi barahaje umwamujyana kwa muganga ngo arizo ziri gushira, bivuze ko nibyo basangiye ariko bisangira bihumanye, nuko tubikeka byari bihumanye n'uwabihumanyije. Amajwi yavuga ko banyweye icyo kinyobwa rero banyweye, akaba ko ari cyo uwo muntu yaba yarabaciye inyuma akagihumanya. Neza ko bapfa bahumye, nta bagore bari kumva. Urumva ibyo ngibiretse nka leta ntiyabona n'ikibikoraho. Biriya bintu ni Imana yonyine izi uburyo byakemuka, izi naho byavuye. None ni gute nimba bavuga ngo nicyo kinyobwa banyweye, nimba ari ku kirenge, abagabo baharaye bonyine, nta bagore baharaye, nta n'abana babaharaye. arimo aravuga ngo niwe uri no kujyayo uvuga ati nanjye hari igihe nahajya nkanjye ngapfa. Byadutaye ubwoba cyane. Uti ninjye urakurikiraho? Ati nigiye rwose nanjye sindi buhave. Ubu twacitse imyenda, abantu bari gukora inzoga n'abashinya, mfite ubwoba bwinshi, ubwoba bwinshi. Murakeka ikirere? Biriya bintu ni indengakamere, kuko biriya bintu kugira ngo hapfe umuryango w'uwo muntu gusa, n'inshuti niza kumusura nayo zibigenderemo, ni ikibazo pe. hapfa inshuti gusa bapfa umuryango, nta wundi muntu wundi wapfuye, inshuti ze gusa. Inshuti ze, umudamu waragiye, inshuti ze ziragiye, asigaye Cyaburamba, nawe ntabwo utumwizera ko agomba gukira. Gusa nyine aba baturage n'ab'inyamagabe bavuga ati rwose izi mfu ziri kugaragara mu gace k'iwacu ziri kudusigira ipfunwe, kuko ngo biragoye kuba bavuga ko bavuka muri ako gace, kubera ko nyine biri kubatera isoni. Niba abantu 5 rero bapfuye begeranye, urumva baravuga ati se ibyo bintu kuko biri kudutera isoni nkatwe abaturage. Ese ugasanga nyine bafite icyo kibazo, ariko se urumva ko nk'ibi bintu byakemuka gute? Ibi bintu bizarangira gute ko abantu inzoga z'inkorano cyangwa ibyo banywa biri kubangiza? Ni ikibazo. Urubwa runarenze kwera, zagenda bi umva Mujugayo rwose niyo wajya i Kigali bavuga ati niba uri ku Mujuga niba nagucumbikira, hano wagucumbikira nawe urabizanye, barabizanye. ubwo urumva twatuza gute buri munota mu murenge umwe ngo abantu ngo barenga bangaye ngo bamaze gupfa bazize ikintu kimwe ngo bagiye kwitabana. Ikibazo dufite ubu hari igihe bikomeje gutya, hari igihe twagira ikibazo n'umuntu apfuye, abakiri bazima ntibajye kumutabara, indajya gutabara neza mitema.
Abaturage rero bakomeza bavuga ati rero hatagize igikorwa abayobozi batube hafi cyangwa ibiganiro bibe byinshi ku baturage, umuntu yajya apfa ntitujye gutabara, kuko n'ubundi baravuga ati wajya gutabara ugataha uvuga ko nawe barita ko bakujyana. Nimba abantu baragiye gutabara rero umuntu umwe, abantu 5 bakahita ko bitaba Imana cyangwa bakahita ko bapfa, abandi bakaba bari ku bitaro, urumva ko ni ibintu biba biteye n'isoni cyangwa n'ubwoba. Bavuga ati rero abayobozi ntibagire icyo bakora kugira ngo nyine twongere twiyumvemo umuryango. nabyo byaduha amahoro. naho ubundi ubu ntayo dufite. Buri muntu wese ararwara n'inkorora ugahita ugira ubwoba uzi ko wahageze. Uburyo umwanzi se mu nzira ho ntiyabuhamena ukabutambuka. Ari abadufasha mwadufasha gushakisha uwo mwanzi watwihishe. Usibye iyo leta yadufasha igabifashwamo n'Imana ifite ubugingo bwa Nkurunziza. Rwose ikadutabara birakomeye. Kuba umuntu umwe yapfa hagakurikirwa n'abantu imbaga n'imbaga, kandi bituruka k'urwo rupfu rw'uwo mumama. Ibi bintu byari bitarabaho rwose. Navuga ngo mu Rwanda rwacu bikomeje gutya basanga imiryango ishomekanye, umuntu akajya ahura n'undi agatema undi. Iyi biturutse kuri urupfu rwateye ahangaha. Ni ukudufasha, nicyo dusaba leta. Amakuru rero y'izo mfu z'abantu 5 abo bo mu karere ka Nyamagabe aremezwa n'umuvugizi wa polisi mu ntara y'Amajyepfo, nk'uko yabigarutseho avuga ati burya n'umuntu kuba yakenga ibintu abantu batanywa nabyo twabifata nk'uburozi. Agomeza agira abaturage inama. Inzoga zitujuje ubuziranenge ni kwangarirwa. Rero hari bamwe mu baturage bazinyoye hanyuma bageraho ikibazo ku buryo hari abagera kuri 4 bagize ikibazo bikomeye, 3 muri bo baza kwitaba Imana. Undi nawe abumerukira yari ari mu bitaro arembye ariko arimo yitabwaho. Uze guhumanya nibyo, none se yiri gukora ibintu bitujuje ubuziranenge. Yego, hari uguhumanya kurenza uko. Ufashe icyo wisi inzoga ntabwo ari inzoga, biri bujye mu mubiri w'umuturage ushyizemo ifumbire mvaruganda. Ko tuzi ifumbire mvaruganda yaremewe kujya hanyuma n'ababikora rero ahubwo bakomeze batungire urutoki polisi abarimo bakora ibyo biyobyabwenge biri mu bihungabanya umutekano w'abaturage. Rwose polisi irahari n'izo nshingano ku bufatanye n'izindi nzego. Uwo ari we wese wabonye ibyo bitameze neza nibaduha amakuru hanyuma tuze dukumire, dufatanye gukumira. Bimwe rero mu bimenyetso abo baturage bari gupfa bagaragaza harimo guhuma amaso ntibongere kubona, ndetse no kutumva, bakagira umuriro mwinshi, bakagenda badandabirana. Ikindi rero harimo no kuruka. Mbega bari gupfa batazi nyine uko bameze, kuko bari kugaragaza ibimenyetso byinshi. Niho abaturage rero bakuriza bavuga ati rwose nibadutabare barebe ikiri kuba, ese ni izo nzoga z'inkorano cyangwa se ni ibindi bari kurya cyangwa biri kubatera gupfa bameze gutyo. Ese koko inzoga zatuma umuntu ahuma cyangwa atabona? Sinzi rero, reka twemeze dukurikirane kuntu bizarangira. 1978 dusezeranira mu cyahoze ari komine Tumba mu karere ka Rulindo. Ubwo yari afite imyaka 19 nanjye mfite 18. Mu yandi makuru rero, umusaza w'imyaka 67 yaguye mu maguru y'indaya muri Lodge, aho ni mu murenge wa Kabukubane. Umusaza rero w'imyaka 67 yaguye mu maguru y'inshoreke, nk'uko byemezwa cyangwa bikavugwaho n'umugore we babanaga, nk'uko yatangiye bitubwira. Niba muri kuyatara mwayumvisha murayaza. Umugabo wawe yafatiwe mu cyumba muri Lodge arimo arasambana n'umugore yegereye araguharitse. Ngo nyine ubwo ni nko kumparika, ariko ni inshoreke nk'iyo ngiyo yo kurya gusa. Nese ko yamwubakiye yego mu isambu yanjye namuhesha icyangombwa, ariko ntago yavuze ati biwawe. Rwose yazaga n'ibiryo naba natetse ngashyira ku meza, yaza akeneye kurya, ariko hari igihe yamuhamagaraga ngo arahishije akagenda akabari yajya kurya. Hano hajyaga rimwe na rimwe, ariko gahunda zisanzwe zibye. Ariko twari abasazi nyine. Uyu mugabo yaravugaga bati ni umusazi, nanjye nagira ngo ndavuze bakampindura umusazi. Ubwo rero nawe akubwiye ibye, nanjye ibyanjye nabikubwiye. Ni ukuvuga ko buri wese yarahisemo kwiberaho nyine agatuzaho kugira ngo amaraso gameneke. We yashatse kumanza kuyamena, urabona kweretse uruguma bamukubise umuhoro.
ubwo rero ngewe kubera ko nyiri imbaraga nkeya senya ku rusika. Gusa abana b'uwo musaza rero bakomeza bavuga ati papa ari uburwayi yararwaye yahoranaga randevu yo kujya gufata imiti. Gusa rero nabo barakomeza bavuga ati rwose turasaba ubutabera bw'uko papa yaba yapfuye umusaza w'imyaka 30. Agwaye yari afite randevu y'igihe ajya gufatira imiti. Rero ubushobozi badushakire igifatika cy'uwo mugore kuko ubucoreke buranadukabirije muri uyu murenge. Ikibazo usibye nyine bino bibaho mu rugo ariko bigahita birangira n'aba basaza bari hafi. Batuba hafi nyine n'inshuti z'umuryango bakabikemura. Vuba aha ngaha naranashingiwe naranashatse, niho twajyaga twumva ibyo bintu nkaza nyine umubyeyi mama kanakira ko uwo nguwo amusenyera urugo nimba hari amafaranga ngo yagurishije ibitoki ariko yose ntago azirengera. Ariko kugumya kwifata gwari urugo rurimo ibiryo akaba yatema n'icyo gitoki akarya atabwirirwa, tukamubwira ati noneho ihangane kuko njye ndi na mutoya nkanga kwinjira muri ibyo bintu cyane, nere no guforosa mama nkamwumvisha ko ibyo ntakiba nimba utabonye gihamya. Ibaze ko uwo mugabo rero uwo mugore nyina Nsabimana umusaza yaguye hagati mu maguru nawe yamaze kuvata uwo musaza rwose yansenye urugo. Umva nakunda bivuga mu magambo. Nabimenye ngenda mbivuga ariko nabimenye hano mu Bugesera ubundi twazanye ari muzima ari mwiza ahubwo ingeso zose yazifatiye hano mu Bugesera hano mu Kabagore. Ni amakuru yemejwe rero n'umukozi w'umurenge ushinzwe imari n'ubutegetsi avuga ko nyine uwo musaza yaranasanzwe afite uburwayi buhoraho afatira n'imiti. Gusa nyine yagomeje avuga ati iperereza riracyakomeje kugira ngo bimenye icyaba cyamuhitanye. Umusaza rero umurambo ukaba wajyanwe mu bitaro bya Bugesera akaba ariho ari. Amakuru yacu rero nakagaruka, njyewe nitwa Timos, kora subscribe.